tubishyire ku ruhande siko bimeze nukuri aha uriya mugabo rero abaye atazi Imana cyaba ari ikibazo abaye afite amafaranga akaba afite imyaka ingana kuri akaba ashatse uriya mwana w'umukobwa afite iriya myaka akaba atarafata umwanzuro uhamye w'ubuzima ngo amenye icyo agomba kureka n'icyo agomba gukora. Vestina yabagiye mu mazi abira yego sibyo ndagaruka kuri Vestina nawe Vestina nawe abaye yarakurikiye amafaranga atarakurikiye urukundo cyaba ari ikindi kibazo. Vestina abaye yarakunze uriya mugabo kubera ko amukundishijwe n'umuntu runaka kubera impamvu runaka n'inyungu runaka, Vestina waba uri mu gihombo kuko uriya mugabo ni inararibonye, ni inaraririye, ni inarariryamye. Nararijyanye wasanga ataranabikora kiri imanzi. Umwihariko ku bagabo muri iyi minsi wo ntawo, nta mugore kamara ku mugabo w'iki gihe. Icyo mwabagore mwe mwicaye mu ngo zanyu mudamaraye, nubona umugabo yaguhahiye, njya nkunda kubabwira abagore benshi, nubona umugabo yaguhahiye ukabona umugabo nta gukubita, ukabona umugabo nta kubuza amahoro mu rugo, ibindi byose azakora uzabyakira. Kuko ntago nanjye ndi buvuge ngo narabifashe cyane narabibonye, ariko nkurikije ibivugwa n'ibigaragarira amaso uriya ntago ari umusore. Nanone nkibaza ngo mwababyeyi nimba mwarashyingiye uriya mwana wanyu mubizi neza kuri ya mwana asanze umugabo ufite urundi rugo, yego mufite ikizere kuri mwana azubaka? Ese mwaramuganirije bihagije mu buhimbaraga z'umutima zikomeye ku buryo azihanganira ibyo azahura nabyo nagera Burkina Faso? Ni ikibazo ndi kubaza ababyeyi ba Dorcas ba Vestina. Mwaramuganirije mu muhimbaraga z'umutima cyangwa mwakurikiye ifaranga muti tugiye kudamarara, tugiye kubaho neza, ubundi ibyo azahura nabyo azirwariza? Ibyo byose ko bihari cyaba ari ikibazo. Urumva byakomeretsa Vestina n'izambaraga z'umutima asabwa kubyakira. Aba yarabimubwiye byaba ari uruhande rwiza, ariko nanone yitegura ingaruka zaba ari y'abana nimba ari bakuru. Nta mahoro bazamuha agiye mu rugo rwa nyina. Wabyumvise? Ndabyumva. Agiye mu rugo rwa nyina yaba yarapfuye baba baratandukanye, nta mahoro bazamuha. Keretse umugabo namubwira ati nkuhaye ibyawe dore ngibiri akabibagabanya, akavuga ati ibyawe ngibiriya ni iby'abana banjye ngibi. Aba yarabimubwiye ko bahari. Aba yatarabimubwiye nicyo gisaba zambaraga z'umutima kuri Vestina kuzakira ibyo azasanga byose. Wakira byose ukananekura byose nta gihunga. Umutima ukomeye kandi ugasaba ubujyanama bwinshi. Cyane ku mwana nk'uri ushatse mu myaka 22. Ndakubwiza ukuri. Uri yakene babyeyi marene uzaba marene wa Vestina, abafiya doneri, abahereza n'imbara abatwikurura, mwese Vestina akeneye inama zanyu kuko urugo agiyemo nubwo rurimo amafaranga, ariko nagira ngo mbamenyeshe ngo Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Haranditswe ngo ubonye umugore mwiza ababonye ikintu cy'agaciro kenshi cyane biruta amazahabu n'amadiyama za marijyane n'ibindi bintu byinshi. Yego. Korani ivuga gute? Korani ivuga ko umugore mwiza ni uwubaha umugabo. Sibyo? Kindi umugore mwiza nutinya Imana. Kuri Korani ibyo birahagije. Kuba umugore atinya Imana no kuba yubaha umugabo we. Kandi umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Ibindi biza nyuma. Ndabasuje cyane rero mwese mudukurikiye, mbaye ikaze mu biganiro byacu. Safi twongeye twagarukanye. Numuma mwiza cyane, ndamukunda, ari courageuse cyane. Ntacika intege mu ntambara nyinshi n'ibindi byose bisa nk'ibya nanyuzemo giyacamo. Uyu munsi wa none twongeye kuba turi kumwe cyane, ndagushimiye kongeye kumenya karibu. Urakoze Pasi. Yego, amahoro y'Imana rero. Kumwe namwe kuri Impanuro TV. Muri Imana kubeho n'abana bawe. Nanjye ngo n'umugabo wawe. Ariko nawe amubeho. Yari muri ibyo bye nuko wihangane, ndumva wikije umutima nshobora kuba nayibye ku karere. Ntago abagore bose bagira abagabo Pasi.
ntabwo abagore bose bagira abagabo? ntabwo abagore bose nta nubwo abagore bose babaho kubera ko bafite abagabo, nta nubwo umugore udafite umugabo aba afite ikibazo. Iyo ufite Uwiteka wishingikirije Imana yawe, ufite umutima ukomeye, ufite umutima utuje, ufite umutima wakira, kuba umuntu adafite umugabo ntacyo biba bitwaye, ubuzima burakomeza. Gutumye nikanga ngo iki ongera ntabwo numvise ngo umugore udafite umugabo nta kibazo kandi n'iki byose ngo ntabwo. Nakubwiye ngo kuba umugore adafite umugabo ntabwo bimubuza kuba umugore. Ndabyemera, sibyo? Kandi ntabwo abagore bose babayeho ari uko bafite abagabo. Ikindi icy'ingenzi ni uko umuntu yakira ko adahari, akagira umutima ukomeye, akagira umutima utuje, kandi umuntu afite Uwiteka Imana ye biba bihagije. Umugabo aza nyuma y'uko Imana yakumenye cyangwa yakuremye. Ikinyarwanda kirakomeye kandi kirumvikana neza cyane. Nizere ko ntawe kiri butinze mu mitekerereze cyane, ahubwo kiraza kudufasha kwinjira neza muri kino kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ku bantu twabanye mu biganiro byatambutse, ku bantu bakurikira, uyu mubyeyi yitwa Safi. Nkunda kwita Sifa rero. Ni Safi pe. Safi na Sifu ni bitandukanye. Sinaniswe na sogokuru wanjye. Yari umuyisilamu nawe? Yego. Sogokuru wanjye ubyara. Bishatse kuvuga ngo harya umuyisilamu wavukiye no bitabazawa? Yego. Umuzawa. Yavutse ari umuyisilamu, ntabwo ari umwingiyadini. Yego. Hari abandi babizamo kubera nyine kumva no gukurikira umuhamagaro wo muri Islam. Harimo na babivukiramo nyine agakura ari uko nyine mu maraso ye ari Islam. Nabo nje navukiye ku babyeyi b'Abayisilamu. Nderwa k'Isilamu, umuco wa k'Isilamu, kandi ngira amahirwe yo gukunda Ubisilamu. Mbukunda by'umwihariko ngendera ku cyo navuga ngo kuvuga ngo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Imana imwe rukumbi itagira ikindi isa nacyo, hanahamya ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam ari intumwa y'Imana, Imana imwishimire. Hanahamya ko Yesu mwene Mariya nawe ari intumwa y'Imana. Uko niko mbyemera bidahinduka mu mutima wanjye, bitashobora no kuzahinduka. Nsaba Imana ko nazapfa ndumwemera Imana, nazapfa ntateshutse ku nshingano cyangwa se kwindahiro nahaye Mwenyezi Mungu ko ngomba kuzapfa ndi umusilamu. Yitwa Imana Nyirimpuhwe n'ibambe nyiribihano bihambaye. Iyo yitwa Imana igira impuhwe n'ibambe, ariko niyiguhannye iraguhanika gukanyaga koko. Uravuga ati uyu ni umuremyi umpannye kuko nta yagishyiramo. Niyo mpamvu uzabona abantu bakigaragura mu byaha, Imana yajya kumukora. Umva isi yose ikamenya ibye, ntimushyiriremo imiyaga. Irakureka ukigaragura, ukihindukiza, ukapfa nabi, ikabanza ikakurebesha ijisho ryayo ry'impuhwe, ariko ihindukiye gato isi irakota ukumirwa. Bibiliya iravuga ngo urabikora biriya byose nka kwihorera, ugakeka ko hari mpanye nawe, ariko umunsi umwe byose nzabishyira imbere yawe ku karubanda, bose babireba, kugira ngo uzamenye ko ari Imana ifuha kandi ari Imana. Imana ihabwe ikuzo, Imana ihabwe icyubahiro. Kandi twabonye naho batayemera ibyabaye ejo bundi. Ejo bundi muri Amerika ukuntu hahiye. Narabivuze cyane Pasi, Abanyamerika ibintu bakora ntago byabagwa amahoro Pasi. Bakoze ibintu byo kumokinga Imana. Once hari umukobwa nawe yari muri zibara bya Hollywood. Bari mu bintu nk'ibyo, aza gushwanyura Bibiliya we bino byo kumokinga Imana yafashe. Ubundi hari ikintu twubaha Imana buri cyose uyemera nk'umuremyi wawe, nk'umuremyi w'ijuru n'isi. Ibyo byonyine birahagije. Ufate Quran, ufate Bibiliya. Yafashe Bibiliya yera, Bibiliya ntagatifu, Holy Bible, arayifata arayishwanyura, ariko kunegura Imana ibintu nk'ibyo. Kwereka ko nta kivuze. Ako kanya video naza kwishaka nereka nazo kurikiye, yahise agwa aho ngaho. Uwiteka ntabwo akinishwa. Ako kanya yahise go kuri iyo stage. The same nabera byabaye Los Angeles. Twabonye mu gitaramo cyari cyabanje naho bavuga ngo Imana yabonye zeru, ngo mu bantu bashimiye ko bafashije abantu, ngo ntamugize ushimira Imana. Aravuga ngo Imana ibonye zeru mu gitondo. Na n'uyu munsi nibazana inkongi y'umuriro yaturutse, ntabwo bahamenya, ntibazanahamenya. Na n'uyu munsi yaracyashye. Ubundi Imana ni Nyirimpuhwe Nyirimbabazi Pasi. Iyo mbigarutseho kuri icyo kintu, nkurikije ibintu Abanyamerika bakora,
ubundi si buri imana nta n'ikihwanye nacyo koko nk'uko bivuga, nta n'ikisa nacyo, nta n'ikikora nkacyo, ahubwo abanyamerika ntabwo bari babona, baraje babone. Si bose ariko harimo bamwe rwose. Urabona nk'iriya California ibice byahiye, ni harya ni California, ni muri California naho muri Hollywood, biriya za hari agace kahiye kari katuyemo abakire benshi bakomeye kitwa Pacific Paradise. Pacific izina ryanjye ejo twabonye Merine nakwizera, none tubonye Pacific, ariko abantu bakinisha iri zina ni izina rikomeye muzabibona. Asi nta kuntu wambara ugahindura izina njyewe, ahubwo abantu bazashaka kwiyitirira ibyo ngo binyuranyije no gushaka kw'Imana bazajya bashya, umva bazajya bashya Pasi. Izina ryanjye ryo rirekerera tagatifu. Twebwe muri Korani nta nubwo twebwe muri Korani twemera ko ibihano by'Imana tubihera hano ku isi, ntabwo buriya tubitegereje. Reka ibihano ku isi, ibihano by'Imana turabihabonera. Buriya njye hari igihe njya nkora akantu k'akanyanga gato Pasi, ikakaza gukurikirwa n'ikintu kidashimishije, ugacabiranya nk'akantu, nkahita mvuga ntumva Mana rwose mbabarira bitaragera kure rwose wa Mana, iyi mpamvu ibigenze gutya ni ukubera iki? Kuko njye nigishijwe yuko ibintu tubona hano ku isi akenshi biba bijyanye n'ibihano byo ku isi tugomba kubona kubera imiterere n'imikorere yacu. Bityo rero niyo mpamvu Korani twitubwira ko ibihano byacu cyangwa se ingaruka z'ibyo dukora dutangira kuzibona tukiri hano ku isi. Yego, bavuga gukomera kw'Imana bwikira bugacya, ariko umenye ko Imana itanegurizwa izuru. Yes, kuko uzakora ibimeze bityo azakubitirwa hehe ku karubanda cyane. Reka twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, ngira ngo turagaruka kuri byinshi cyane. Abushize hari ibyo twasubikiyeho tuvuza kuzagarukaho, gusa icyo nifuje ko uyu munsi nkubazaho gatoya biruko tujya no mu bindi. Uri umubyeyi wanyuze muri byinshi, hari ubuhamya bwawe abantu bake bazi, bana ngombwa yenda hari ibyo abantu bazamenya mu buryo nk'ubu tuganiramo by'ubuhamya, ko n'ubuhamya bukomeye cyane wakagombye kubura icyitegererezo. Byatumye ngaruka uyu munsi ngira ngo nkubaze kuri ibi bintu bikomeye cyane, bibiri cyangwa se bitatu, kubera ko njyewe mu bintu nanga hari ibintu bibiri nanga by'ingenzi bitinse bikaba na bitatu: kuba mu bintu byitwa ko biriho bitariho, no kuba mu kintu cyitwa ko kiriho ariko ntakirimo. Ndabyanga cyane, nayo mpamvu akenshi hari ibyo abantu bavuga bigatuma mfata umwanya nkatekereza. Ikinyarwanda kizabyita gutandaraza kuko iyo utandaraje uratanyuka, niko kuri. Mana tugirire impuhwe kandi tugirire ibambe, kubera ko ntabwo turi beza na gato, ariko wowe wabasha kuduhindura mwiza cyane. Uyu mwana w'umukobwa yitwa Ishimwe Vestine. Narishimye kubera ko nashoboye kumenya kubatandukanya. Ntabwo najyaga nshobora kumenya kubatandukanya ngo Vestine na Dorcas bakavuga ngo Vestine ngo nuriya ngo ufitemo inzobe ukuntu, ngo yangura ni Dorcas, ngo Vestine ngo nuriya wundi ngo ufite ngo umeze gutya. Uyu munsi rero nibwo twabashije kubatandukanya. Abantu benshi cyane tubihuje nabo bandike muri commentaire ngo nanjye nuko, kugira ngo menye ko atari njye nyine. Sasa ageze gutya, ejo bundi Imana iramwibuka. Mu migani haranditse ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Muri ya mpano Imana yamuhaye, muri bwa bwiza Imana yamuhaye, kira gutya ejo bundi abonwa n'umwe mu bantu bakomeye cyane muri Afurika. Ntabwo ari mu Rwanda, ni nkubwira umuntu ukomeye muri Afurika. Ujye wibaza umuntu uhagarariye ibihugu 8 mu byo bita Innovation Poverty Action, n'umuryango uharanira guhanga udushya two kurwanya ubukene muri Afurika. Urumva n'umuryango ukomeye cyane, ukora mu bihugu byose byo muri Afurika. Urumva we ahagarariye ibihugu 8 n'u Rwanda rurimo. Urumva umuntu muri Afurika adakomeye? Nta nubwo akomeye, ahubwo akomeye cyane. Uwo mukwe wamwanga byaterwa n'uko aje n'uwariwe. Mbwira yenda tutitaye uko aje, byaterwa n'uwariwe, n'uko aje, n'uwashaka mu bana mfite imyaka ye cyangwa se uko ameze. Turagera tubiganiraho kimwe ku kindi. Mu mbabarire mwicare mukurikire. This conversation is so serious. Bijya gutangira twamenye abana baririmba, abantu barabakunda ingeri zose,
yemwe n'abatari abakristo nabo bakundaga indirimbo zabo benshi cyane ku buryo ari abana bagize igikundiro kidasanzwe muri Afurika no hanze y'Afurika. Twumva bagiye gutumirwa muri za Amerika, za Australia, barabahumeka, abana barazamuka, imiririmbire yabo iba brand ikomeye ku buryo byanafashije wari uri kubakurikirana nawe kugira baramuzamuye cyane. Uyu munsi ahageze pourcentage nini zo kuba afite ririya zina no gukomera n'ubudahangarwa n'igikundiro, bari abana bafitemo pourcentage nini cyane, nawe ibyo arabizi kandi arabyemera kandi aranabibubahira. Umwana muri ibyo rero agira gutya, arabonwa n'umugabo, abaraje ati njyewe ntabwo nshaka ibintu byihuse, abafashe famiye ye ayikuye mu makoro iyo za Musanze, abamanura ku itara. Ese n'abanyamusanze ibi nabi Musanze, iyi Musanze ari mu ruhengeri rw'ibihunge rwose, ahantu nkunda cyane rwose, nifuza ko abanyakigali reka baranaba no muri ADPR, hano bita ADPR Muhoza, niho bakuriye rwose, bakuriye muri korali baririmba, n'abantu banababoneye. Hari abana nyine ukunda ukuntu baririmba ari batoya, bafite umuhate wo kuririmba Imana, bafite n'amajwi meza cyane. Yego, uyu mwana ejo bundi agira gutya, biba bigenza uku, ariko ni umuyisilamu kamembo. Bera ibihugu byo muri West Africa byinshi bigenda ku nshuro y'Islam, kandi izina rye rirabyumvikanisha. Idris ashaka kwitwa kuriya kubera ko ari mu bihugu bigirimo abasilamu benshi ariko atari umusilamu, birashoboka. Kuko hari ndagwa nk'ingero nk'abantu, hari ibihugu by'Abarabu birimo abantu bitwa amazina ya Kisilamu ariko atari abasilamu kubera ko bari mu ibyo bihugu. Nibyo. Yego. Akose ko ibihugu byacu bibamo abakristo benshi, ko nta no mu Islamu wiswe nka Josephine. Ntitubitindeho, ashobora no kuba yaravukiye mu rugo rw'Abayisilamu akaba yarahinduye, cyangwa se akaba ari nawe. Gusa njye ntago numva ko yaba ari we. Ni umuyisilamu. Ntago cyo kintu turi bukigaruke ko ntago tukizi. Reka tukihorere, tutegereze. Izina rye ryo ritwerekeza. Izina n'umuntu wari we biratandukanye. Okay, urakoze cyane kumpugura. Ubuse ni ari basafi batari abasilamu? Barahari. Icyo duhite tukirekeraho. Urakoze cyane, bari kumva Safi ni izina rya Swahili. Ubundi Safi nuko twe tuvuga ko ubundi ni Swafi, ikintu cyiza. Swafi. Swafi. Okay. No bituruka. Ikintu cyiza. Izina ni ryo muntu koko. Oya, ibyo tubyihorere. Ntabyo kubizina ryo muntu. Sasa uyu mwana ejo bundi byabanje guhwihwiswa, Irene bihakanire abantu, ariko biza kurangira amashusho agiye hanze nayo birangira nawe yari yafashe, nawe avuze ati ntacyo nyiramira, reka nyarekure nanjye nicururize. Ni hahandi abandi babintanze we babimutanze, ariko niwe ufite karite iri original, nawe agize gutya abararekuye. Ibintu babigenze neza cyane, abantu barabikunda ku buryo abantu bagira mu 800 bamaze kureba ibyo bintu. Urumva ni ikintu mu minsi ngahe abantu 800 bashobora kureba icyo kintu, baba ari abantu benshi. Abantu batangiye baza bavuga ibintu ngo uyu mwana aragurishijwe kuba aracyari muto, rimwe cyangwa segonderi, ku myaka 22 y'amavuko. Ewe nta murumuna w'umusaza bari umusaza nawe. Noneho bamwe taragurishijwe, abandi ati niwe mukwe wari ukwiriye, abandi baravuga ati ese uyu mwana ko tuzi ko ari umu.com yize mu Cyongereza, uyu mugabo twumvise uvuga Urufaransa gusa, bazajya baganira mu ruhe rurimi, atese bateretanye mu ruhe rurimi. Abandi baravuga ati uyu mugabo nta kuntu aba adafite abandi bagore kuri iyi myaka n'amafaranga yaratunze, ati nta kuntu ataba ari umudivorce. Abandi baravuga ati hari n'abatangiye kuzana amafoto ngo y'abana niba arabe simbizi, abandi bajyaho ngo yarashwe mu kaguru, abandi bajyaho ibintu byinshi cyane, baravuga bashaka kuvuga ngo uyu mwana yarakwiye kujyana hariya. Uyu mwana wawe ntibanyibwire ngo umwana w'imyaka 20 waba umufite. Yego, uyu mwana wawe Vestine rwose, cyangwa se uyu murumuna wawe, cyangwa se uyu mwana wawe nka tante. Umwana wanjye wibijyana kuri ntacyo bitwaye. Umwana ni w'u Rwanda. Iki kintu mwacyakiriye gute ukibona kukibona buno bukwe, umuryango yishimye, bamwe tukabona barimo badaseka, abandi tukabona baraseka, abandi nuko bakavuga ati ibi bintu ni ibiki. So iki kintu cyakiriye gute? Bihangane mvuze byinshi, ariko byari bikeneye kugira ngo twinjiremo neza cyane. Pasi uzi ikintu cya mbere ndibuvuga kuri iki kintu, amahirwe ya mbere naho uriya mwana w'umukobwa nuko nibura yaba musanze amukunze. Icyo ni kimwe.
nuriya mugabo nawe akaba ashatse uriya mwana w'umukobwa yarakinnye imikino ye yariyemeje kuyisoza abaye atarayisoza nkurikije uko namwumvise nkurikije uko namubonye nkurikije amafaranga afite cyaba ari ikibazo kimeze gute buriya Pasi umuntu w'umugabo ufite imyaka irenga 40 aba yarahuye n'abagore benshi afite 40 cyangwa afite 30 ntago mbizi njye nabonye bandikaho 42 haravuze 44 42 ariko mu byangombwa twabonye 36 gutyo reka iby'imyaka tubireke ariko nacyo twagitindaho imyaka difference y'imyaka 14 Pasi imyaka ni imibare kugitindaho sava dukurikije experience y'uriya mwana yego experience y'uriya mwana ntago ari kwakira umugabo w'imyaka ingana kuriya ariko abanyarwandakazi twabonye ba Emerine nitwabonye bakira amacupa ntushake kungura mu kibazo cya Emerine kuko Emerine we sinyishaka kumuvuga Emerine yarandenze ibyo nabonye wa mana uzambare sinzongere kubibona hanyuma twigarukire kuri Vestine Vestine rero agira amahirwe cyane uriya mugabo abe yaramushatse imikino yose yarayikinnye yariyemeje kuyisoza ko yonyihoramo oya hari igihe umuntu aba mu bintu akavuga ati no enough is enough noneho reka nicare ntuzi cyangwa nane byo giza nakora by the way oya reka nkubwi ariko ubundi amafaranga urayazi amafaranga ari kuzahana atwerekeza muri iyi minsi umuntu ufite umugabo wese ufite amafaranga gahunda ya mbere ashyira imbere no gutura hasi no umugabo ari kutaza imana ye ufite amafaranga ye utazi imana umugabo ufite amafaranga adakijijwe Pasi reka nkubwize ukuri njye nitujyana mu bintu by'agakiza urabunjyanye ahandi hantu tubiganireho kubera ko abakijijwe iyi saha turi kubona ibyo bari kudukorera bitwa ngo nabakizwa bitwa ngo nabapasteri bitwa ngo nabapasteri kazi ibyo badukorera turabizi ahubwo tugaruke kugikwiye ibyo abapasteri byo tubyihore ko nitubivuga turavuga byinshi sinkuzonge muri make nzonge tubyihore tuzabigarukaho gukizwa ni kimwe yego no kugira amafaranga ni ikindi no kugira umutima nama ni ikindi cy'ingenzi nacyo kandi cy'ingenzi sibyo ufite amafaranga udafite umutima nama ntacyo ufite zero ufite amafaranga udakijijwe utazi imana ntacyo zero siko bimeze nukuri ikiriho rero kagira inkuru tugendere ku cyo gukora ibindi tubishyire ku ruhande siko bimeze nukuri aha uriya mugabo rero abaye atazi imana cyaba ari ikibazo abaye afite amafaranga akaba afite imyaka ingana kuri akaba ashatse uriya mwana w'umukobwa afite iriya myaka akaba atarafata umwanzuro uhamye w'ubuzima ngo amenye icyo agomba kureka n'icyo agomba gukora Vestine yaba agiye mu mazi abira yego sibyo ndagaruka kuri Vestine nawe Vestine nawe abaye yarakurikiye amafaranga atarakurikiye urukundo cyaba ari ikindi kibazo Vestine abaye yarakunze uriya mugabo kubera ko amukundishijwe n'umuntu runaka kubera impamvu runaka n'inyungu runaka Vestine waba uri mu gihombo kuko uriya mugabo ni inararibonye ni inaraririye ni inarariryamye wasanga ataranabikora akiri imanzi my dear kandi abantu benshi bavuga ko uriya mugabo yubatse yarafite ingo yarafite urugo afite n'abana ariko ubundi wambwirutse ko umuntu angana kuriya afite amafaranga angana kuriya atarashaka umugore ubundi subwo ni gute bamuha ku kazi ari ingaragu ku kazi kuba uri ingaragu kuhagarariye se ibyo ni education ni inyuguti buriya iyo miryango ihagararira yigenga bitandukanye no guhagararira abantu buriya hari imirimo utemereye gukora umuryango wigenga urumva aha noneho no kuvuga ngo rero ntago uri bunyumvisha uburyo uriya noneho Vestine se niwe wa mbere agiye kubona kirazira Vestine ni mugabo wa mbere agiye kubona se niwe uriya mugabo uriya mugabo niwe Vestine niwe wa mbere agiye kubona mu bagore byashoboka ko na Vestine ari mugabo wa mbere bagiye guhura ibyo ntago mbizi abahura aho bahurira nta muntu uba uhari Pasi kiriya ni igikorwa gikorwa n'abantu aba n'inyoni iri hejuru y'ibati ntijya ibimenya tuziga tubona n'amavideo atugeraho keretse iyo video zaje nibwo bimenyekana ariko video zitaraza ubu nanjye nakijamvuga mbabwira ubu nanjye ndacyari isugi kagira inkuru rero ese wakwanga kubyemera ngiye naryamanye nawe ku buryo uvuga ko ntakiri isugi si uko se ubwo rero ikira gikorwa ni igikorwa gikorwa n'abantu aba bade imana yabo na shitani wabo bari ku ruhande uri kuboshye nibe bonyine babimenye siko bimeze n'abamarayika babiri uw'iburyo n'uw'ibumoso
gukumira avuga ati reka turebe ko ejo yazihana. aha bisobanura iki rero njye ntabwo uri bumbwire ngo uriya mugabo sindi bumucireho iteka kuko ntabwo nanjye ndi buvuge ngo narabifashe cyangwa narabibonye ariko nkurikije ibivugwa n'ibigaragarira amaso uriya ntabwo ari umusore. Nanone nkibaza ngo mwababyeyi nimba mwarashyingiye uriya mwana wanyu mubizi neza kuri ya mwana asanze umugabo ufite urundi rugo, yego mufite icyizere ko uriya mwana azubaka? Ese mwaramuganirije bihagije mu buhimbaraga z'umutima zikomeye ku buryo azihanganira ibyo azahura nabyo nagera Burkina Faso? Ni ikibazo ndi kubaza ababyeyi ba Dorcas ba Vestine. Mwaramuganirije mu muhimbaraga z'umutima cyangwa mwakurikiye ifaranga muti tugiye kudamarara tugiye kubaho neza ubundi ibyo azahura nabyo azirwariza? Uribuka hari indirimbo umusore ajyaga aririmba ukuntu ngo agiye Bugande agiye gushaka inkwano asize umukunzi baramujyanye bikarangira bikarangira agarutse agasanga umusore wari ufite ifaranga bamukoye ibihumbi 8 bamukoye ibihumbi 8 bongeyeho n'inyana y'igaju. Umukobwa araribonye ati se ndasigira ifaranga nsangiriye reka tugaruka ahangaha. Umwana arangije kwiga hari Gasogi mu bintu bya karinari niba ari ibintu nk'ibyo ngibyo sinzi ibintu yigaga niba ari nk'abasore biganaga cyangwa se bahuraga nawe yenda baraho wawe unashaka kumubwira ati tisheri ko telefone afite yamenetse ati hangane nimba n'amafaranga nzagukirisha ari ikindi kirahure. Undi mugabo akaza acimaka yenda kamugura iPhone iPhone ntashaka kuzumva. Ababyeyi bari mu makoro kandi ashaka kubakira inzu hano kwabona ikibanza byangora ariko zarebero hari ibibanza hari inzu nziza zuzuye. Hari Nyarutarama urashaka gutura hehe? Hari Nyamata ikibanza cya 150. Oya hari inzu ziri Kibagabaga hari ziri Nyarutarama hari zirebera ati oya turashaka rebero niho twumva abakire bari gutura ba Debeni bari gutura niho bande batuye niho dushaka kujya gutura. Akavuga ati okay nta kibazo akajyana y'ababyeyi. Uri umubyeyi Safi mbwira ukuri waba ugitekereza uravuga ati ndi umunyarwanda ikizaba nzanga umuti Pasi icyo kintu sindi bukizemo ngo nkinjiremo mu mizi kuko realite yacu sinyizi. Sinzi nimba uriya mu ababyeyi bashingira uriya mwana iyo ngiyi irimo kuko ntago turabimenya ariko ikiri irimo mubwiza ukuri irimo ibaye irimo rero ibaye irimo none se reka tumaze kubwira twabajyana muri RIB kuko baba baragurishije umwana twabarega imyaka 20 ningahe twabarega mubaregera iki? Baba baragurishije umwana. Kugurisha umwana uriya se birano urukundo. Uretse n'uriya ngiye ntago bangurisha ndi umukecuru w'imyaka 60. Umuru urabura mike yangu yigeze. Ubu ntago bangurisha. Sasa hari ikintu kimeze gutya. Ngiye nshira ngo tudukure n'abantu badukurikiye babyumve benshi cyane dukunda Vestine. Harimo n'abasore nabonye bari baripanze akazi. Yewe bari yanditseho Vestine nawe nwana nishizeho na tatuwaje y'ifoto ye. Ariko nkuri ukavuga ugasanga niye papa wawe. Natajya kumwiyandukuzaho. Kandi gakutagira so wavuze kugita. Sasa ikintu twagarukaho ni kimwe Pasi. Nimba ko kuri ya mwana w'umukobwa yarakurikiye amafaranga nabyo barakurikiye amafaranga. Uriya mwana baramurushye. Hakuba murushye gute? Baramuroshye. Arasigarira ya faranga asanga irihe? Ariko Pasi turi muri monde ya benefice. Hari ikintu nshaka kukubwira nshaka ko tumenye dufatiraho. Mana we Pasi we amafaranga n'umutima nta pièce de rechange ugira. Uriya mwana ashobora gusanga amafaranga ariko akagenda umutima we ukabyimba. Akabaho ubuzima bumubabaje, akabaho ubuzima atishimiye. Ntago amafaranga ari umunezero Pasi. Amafaranga n'umunezero ni ibintu bibiri bitandukanye. Ayiwe. Umunyarwanda avuze ngo iki? Avuze ku faranga. Wakazararira ifaranga uzagire gute? Buretse uzajugunye. Yego. Aho rikubise hagira gute? Ngo haroroha, ariko hari ubwo horoha. Habanje kugira gute? Gukomera. Sibyo? Nyine hari hakomeye. Ariko horoshye. Nkubise gutya hise horoha uko ari ifaranga. Tandukanya horoshye hanze, utandukanye no koroha mu mutima. Pasi umutima ni inyama imwe itagira pièce de rechange njya nkunda kubibwira abantu. Ntabwo ari igihe bashyiramo ikindi. Ntabwo ari impyiko bakuramo ngo ubone Pasi umubwira uti impyiko yawe shiremo hano. Umutima ni inyama imwe itagira pièce de rechange kandi babara kandi dahumurizwa n'amafaranga. Idakizwa n'amafaranga. Kintu kinanira ifaranga ko kiba gikaze. Umutima. Ajejejeje Pasi wari wabona umugore utaha muri benzi. Yego. Yagira mu rugo umugabo akamuraza muri stoke.
ego ngewe ndaguha urugero kubanza bino bintu byarakubayeho. amafaranga si ubuzima. Amafaranga ntabwo ari ubuzima. Muntu wibeshya ko amafaranga ari ubuzima. Amafaranga ni inyunganizi, ariko ubuzima ni umutuzo n'amahoro n'umutekano muri wowe. Mana amafaranga uyaduha ariko mana uduha amafaranga ariko arimo amahoro. Ntuduha amafaranga arimo umuvumo, ntuduha amafaranga arimo ibigeragezo, ntuduha amafaranga arimo amarira, ntuduha amafaranga arimo kwifuza kubwirwa neza, ntuduhe amafaranga arimo kwifuza gusinzira. Uzi kugira amafaranga ukarara ukanuye pasi. Amafaranga y'amaroro ukarara udasinzi. Ayiwe se pasi reka nkubaze. Umugabo wawe atatashye sibyo akamara iminsi tukamenya ko aryamye muri hoteli hari aharuguru ari kumwe n'umugore sibyo ufite stock yuzuye iki biri kimwe cyose ushaka waryama cyane ntabwo waryama njyewe wowe naryama ntabwo waryama ariko uri mu biki reka nkubwire pasi urukundo ntago ari amazi ufata uvuga ngo ndayakura mu gikombe nyamene nongere mandi. Njyewe ikintu cyambuza gusinzira se niki? Ayiwe. Ikintu cyo cyambuza gusinzira. Kereka mfite uburibwe mu mubiri. Ndi kubabara nk'ukuguru. Noneho rero uburwayi. Reka nkubwira ikintu kimutazi. Nta burwayi bubi mu buzima nk'uburwayi bwo kubura amahoro. Bwo kubura amahoro mu mutima. Bwo kubura amahoro ku mutima. Basi ushaka kurwara umutwe ukanywa paracetamol ugakira. Ushaka kugira umuriro ukanywa paracetamol ugakira. Ariko iyo wabuze amahoro y'umutima nta kintu na kimwe kaba kakubayeho. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo uriya mwana w'umukobwa ntago uri gufataho. Uriya mwana w'umukobwa nimba yarakunze uriya mugabo n'uriya mugabo akaba amukunda, icyo namusaba ni kimwe, ntazamubabaze. Hari ibyo bajya baca ngo umukobwa ngo asigaze iryamiye imyugarira akajya kugira gute kuruha. Sibyo tuvugiye kuri uriya mwana ashobora kutaruha. Donc ni ikintu tugomba kureba muri side zose kugira ngo nazine message niba nazumva cyangwa se nazagira n'igihe ashaka kutazumva uyu munsi kubera ko ari Marriott ari gufatira coffee Zanzibar cyangwa se ari muri honeymoon hehe mu birwa bya Mayotte atafite umwanya wo kubyumva ariko azagira igihe akabyumva. Donc niba ari umugabo wigeza umugore cyangwa se wahuye n'abandi bakobwa benshi, uyu mwana urabona umwana akure mu kirokore twagwa tubitindaho na probability ko yarahuye n'ikindi gitsina gabo byaba bigoye cyane. Babaye baranahuye ni bwa bukobaganyi bw'abana bw'amafuti ntabwo twamubara mu Banyarwandakazi twari dufite bananiranye bari muri za genge, ahubwo twamubara mu bana b'Abanyarwandakazi bakunda Imana banayikorera ku buryo bugaragarira abantu bibavuye ku mutima kandi batuje. Sibyo ukibaza ngo ese nagera muri rwa rugo agasanga urugo ni umuriro. Uyu mwana ya ndwara y'umutima nakubwiye. Ariko nicyo kintu nari ndi kwibaza, uyu mugabo niba arazengurutse henshi, uyu mugabo cyangwa se niba arahuye n'abandi benshi, uyu Vestina ari ibintu tugomba kumubwira ati izi mbaraga ugomba kuzijyana, ukavuga ati se niba ari n'abandi babanye bagatandukana yena n'uhe mwihariko Vestina yabajyanye bwo kuba agiye kuba itandukaniro ryabo ku buryo yenda umutuzo ugiye kuboneka. Basi umwihariko ku bagabo muri iyi minsi wo ntawo, nta mugore kamara ku mugabo w'iki gihe. Icyo mwabagore mwe mwicaye mu ngo zanyu mudamaraye, nubona umugabo yaguhahiye, njya nkunda kubabwira abagore benshi, nubona umugabo yaguhahiye ukabona umugabo nta gukubita, ukabona umugabo nta kubuza amahoro mu rugo, ibindi byose azakora uzabyakire. Kuko niyo si turimo. Nicyo cyari nakubwira ngo umugabo ari muri hoteli cyangwa umugore ngo ari muri hoteli, ibyo kurya birahari, ibyo kunywa wanyweye wakwisinziriye. Icyo nabivugiye ashobora kuva aho ngaho akazi kakubuza amahoro. Subiza ko bibaho. Akavaho kubera babandi bahuye akabona we. Abagabo benshi bajya bagira defu yo kubona umugore wo mu rugo, njye mbifata nko kumufata nk'itosho bakoropesha nayo muri toilette badakoropesha muri salo. Ni ikintu abagore benshi barwayeho intimba abagabo batazi. Ukabuzi ngo umugabo yako umugore wanjye namuhahiye namwambitse ukumva ko urukundo rurangiye. Hoya, hari ibyo abagore tuba dukeneye kuri mwebwe bagabo bacu ko muduha bitari n'aho mu buriri. Hari imvugo nziza dukeneye ko muduha, hari indebo nziza dukeneye ko mutureba, hari ibikorwa byiza dukeneye ko muduha mutaduha. Kubera ki mwabihaye ya mahabara
mwabiheye aba abagore bo hanze ntago mukitubwira sheri ntago ukimbwira ko nkunda ntago ukimbwira ko ndi mwiza urajya kubibwira wa undi waza ugasanga ukabona ngewe nditorosho naracuye kandi ukibagirwa ko wanshatse ndi umugore mwiza atari ko wansanze bisobanura iki rero icyo nari nshatse kugamiza ni iki nuko amahirwe Vestine azagira amahirwe uriya mugabo azabe yarakinnye byararangiye yaravuze ati bunshatse umwana w'abandi mushatse ari muto birashoboka nabyo mushatse ari umwana muto ngiye kwicara ntuzi ngiye kumurinda murinde kandi murindire n'umutima azagira amahirwe ariko bimeze ariko niba batari ko bimeze Vestine ndaguha umuti uvuga ngo uzakomere uko isi turimo ni y'abagabo b'abahehesi n'abagore bataza agaciro k'abagabo b'abandi abagore bataza agaciro k'abagabo b'abandi gute se what does nyine akabona ntiyumve n'urugero ngiye mfite umugabo nkaba mfite umuturanyi agashaka umugabo wanjye agashaka kunsenyera ntiyumve ko uwo mugabo ari uwanjye ahumva kumva ko twamufatanya siko bimeze icyo kintu rero kiri gusenya ingo nyinshi cyane ku bagore badafite imbaraga z'umutima gusa imbaraga z'umutima mwabagabo mwe kuri twe zigeraho zikarangira umuntu akananirwa akabivamo kugira ngo agire umutekano mu mutima Vestine rero umuti wa mbere ndi buguhe n'uyu ariko urasharira ni ugufata umutima ukawuhirikiraho ibuye ukirengagiza byose ukibuka miliyoni z'abandi bagukoye ukibuka ko mama wawe azaba muri kadastere muri etaje yarabaga muri nyakatsi cyangwa se yarabaga mu ibati wenda rinava ubundi ukubaka ikindi Vestine nureba ngo umugabo yakoze iki ukarebuzwa buri kimwe niwigira ribu ntabwo uzarwubaka abana bangana namwe mwigira ribu kubagabo ugasanga telefone irasonye ukareba wasanga ari safu umuhamagaye induru ukayivuza wabona message utisa amakuru yawe kutakiboneka ugashyira induru ku muntu umugabo yagenda yakitahira saa 5 z'ijoro ko watatse saa 5 z'ijoro umuti ngo uhaye n'uyu umugabo ufite amafaranga icyo umukorera nukurya ukaryama ukamusasira ukamugaburira ubundi ugashyiraho umutima ibuye yakubwira ati gira uko ukagenza uko mama nyabo ayinya nanjye naje mpunzi nimbo nkigera ino bitabaye ibyo Vestine ubwo ntabwo uzarushobora kandi abagabo b'abanyamahanga barafuha mugira inama warubizi ko n'abagabo b'abanyamahanga bafuha hari uwo ngiye kuvuga inkuru y'abandi ariko kubera ko dukunda kuganira n'abantu benshi njye ndabikunda cyane abantu benshi cyane batwiziriramo ariko inkuru ngiye kwisanya ntabwo ndi buvuga abantu umukobwa nawe is the same nk'iriya ya Vestine nawe ari mu myaka y'urutago Vestine gatoya aza guhura n'umusaza nawe ukuze mu myaka 50 na urumva muri myaka 50 umusaza ufite amafaranga afite amafaranga nawe atazi umubare acuru n'umusaza uva mu bihugu munyamerika uvangavanze n'umunyakanada ibintu nk'ibyo ariko muri babandi babona babameti nyine ariko ubu n'abafite uruhu nyine rwiza ruryoshye ruri jaune nziza wagira ngo ni musaza wawe yego uwo mugabo baza guhura yameze nk'umuntu umukuye mu maboko y'undi muntu bawe rero umukobwa aramupresenta wa musaza atayikundira uwo mukobwa babarajyanye ahita amwimura ahantu yari atuye ahita amutuza mu nzu yishyura miliyoni ku kwezi urumva ubuzima urumva bahise buhinduka totali akamoto ko kugendamo yahise akabona n'ibindi bintu nk'ibyo urumva ari umukobwa usanzwe ibera mu buzima bwe nyine afite ukuntu abayeho mu buzima butamworoheye ariko abayeho yisanzuye yishimye wa mugabo atamubwira ati urumva yarambwira ati ageze hano mu Rwanda ngiye gusara ariko ahamara yamaze ukwezi hano mba numva ndi nk'umuntu ufungiye imyaka 10 mageragere kubera ko ashyira ku nkeke ku buryo uyu munsi memo nawe no muri famiye bamwe batabemerera no kunsura hano kambwira sibyo nakubwiraga urabigarutse bya bindi byo kugira amafaranga ariko ntugira amahoro ati ngize ngo aragiye nabyibuze tuvuge n'urugero wenda ndabona mwe kusa hano harimo kamera buri movement ibera hano yose arayibona nsohotse hano saa 5 arabimenya ko nasohotse akamenya n'igihe nagarukiye ngomba gutanga raporo aho nagiye aho ngeze gute nkafata video nkamwereka ngiye muri ibi
ati mwuka byara ubu buzima bungeze aha ngaha ati nkore iki ugarutse kuri cya kindi cy'amahoro mu mutima wakigarutseho ndongeye nikoresheje akanama nsanga ni ingenzi ukoze inama n'umutima usanga umutima ni wo wonyine ni ingenzi utuje kurusha ibindi bintu byose ariko we amafaranga urumva umwana w'umukobwa arambwira ati birandemereye ku buryo numva yanagera nkisubira muri ya nzu y'ibihumbi bya 50 nabashaka kwishyura ibihumbi by'amajana n'ibiki byose ni namwe se byibuze ufite gahunda mubwira byo gukora ubukwe se byibuze vuge wenda mwasezeranye nimunagabana byibuze uzasigarane n'ayo miliyoni y'imishinga afite hano mu gihugu atumva ati nibyo turimo ariko nabyo ntabwo abyumva neza uwo muntu nk'ushaka kukurusha se divorce arayiguha harakwihora ugakomeza ukarindagira gusezerana bashaka gusezerana nabwo se mwasezeranye byibuze barabanaga babana bujyamane mu bujyamane batarasezerana byibura ni basezerana ariko noneho ni basezerana ntazamukira we namwe ati byibuze ni musezerane nimunagabana uzagire byibuze na pasho usigarana ati wapi nabyo ndabitekereza ariko nabyo mbona biragoye ngiye ndashaka ikintu kituma ngira freedom nabase urava muri ayo madiva mbona miliyoni 20 arara mu gitanda cya miliyoni 6 urafite televiziyo y'ibihumbi miliyoni zingahe mu nzu aba bana babavandimwe hari abari gufasha ariko urabigenza gute ati hangana v'igitamo cy'umuryango wiyakire fata agasambe hariya ujye uramye usenge niba ufite umuntu uzajya unyuza mu idirishya kugira ngo yinjire akaza mu gasengana akagusigana ku marirungu nuko umuntu arinjira uwo muntu ninde yaje gukora iki byagenze gute kila kitu ni raporo ugiye guha kuri boutique cyangwa se muri supermarket ngiye gushopinga ukina amafaranga nibyo yarambwiye ati se wankoreye business bati na business amafaranga mfite ntabwo ngenda shaka ko wicara ugatuza imvune wagize mu buzima zirarangiye watanye ati ndashaka gukora yenda business yingera mu mujyi mbe ncuruza nk'utuntu navuga ati nanjye byibuze nzanye mukuru n'igishoro yatangira gutaga avuga ati unabaza amafaranga ukoresha kira miliyoni 5 ubuzikoresha nizishira nijye kuri ibyo bishoro wapi simbishaka arambwira ati ayo mafaranga nta kintu amariye ntansaba raporo ikintu amafaranga nayakoresheje ninshaka nyamare mu munsi umwe atari ku ibintu njya numva hari igihe nzicara ugaturi gukarira se hatanga ubuhamya kuko amafaranga nta hantu na hamwe ahurira n'umutima pasi amafaranga ari kure y'umutima ushobora kuduhisha ikintu gikomeye uvuze ikintu cya benzi n'abarazwe mu mastoke ndavuga ni nyamara ibintu bibitse umuriro urugo ni ikintu kigari abantu bihutira gushaka urugo ni ikintu kigari si we wambwira ngo kuki nashaka urisubiye nawe ntabwo nisubiye no kuba udashaka ni ikindi kibazo ahubwo uzagaruka hano utarazana umugore uzambona sawa umva sheri ngwino umva pasi urugo ni ikintu kigari kandi buriya pasi hari experience maze kubona nta muntu numwe wamenya icyo abantu babiri bapfa rwose iyo nkuru nyikubwire uriya mugore kubera ko asambana nibyo mpamvu umugabo yamutaye reka da uriya mugabo kubera ko ari umusinzi niyo mpamvu umugore yamusize abantu babiri bafite ibintu byinshi bapfa babana mu buriri babana mu rugo kandi batabasha gusobanurira buri umwe ngo abyumve nk'uko biri buriya hari ibikomere abagabo cyangwa abantu babana cyangwa abagore babana baba bafite njye simvuga ko abagabo benshi cyangwa se abagabo ari bo babi gusa nemeranywa n'abantu ko hari n'abagore bananira abagabo abagore hari indirimbo y'abadive nkunda kuri ariyo y'imasisi yaraza amahindiro urumva pasi urugo rero ni ikintu kigari biyemeje kwa yo ndi mu bishake mu yumva bisaba umutima ukomeye wakira byose ukananekura byose nta gihunga umutima ukomeye kandi ugasaba ubujyanama bwinshi cyane ku mwana nk'uri ushatse mu myaka 22 ndakubwiza ukuri uriya kene babyeyi marene uzaba marene wa Vestina abafiya doneri abahereza n'imbara batwikurura mwese Vestina akeneye inama zanyu kuko urugo agiyemo nubwo rurimo amafaranga ariko nagira ngo mbamenyeshe ngo hari ikibazo cyihishe inyuma ya biriya bintu nimba umuntu ava Burkina Faso mu myaka ingana kuriya yarahafite abakobwa 60 bakundanye akaza gushaka umugore mu Rwanda muzamenye ko hari icyo asize Burkina Faso yego mumenye ko hari icyo asize yari guhunga wenda byanze akavuga ati reka nze mu Rwanda nze kuraka ko hari uwo natoragura mwoshyoshe ku mafaranga afite mufatishe kashi zanjye hanyuma mukureyo Vestina akeneye inama akeneye ubujyanama akeneye kubarwa hafi kandi akeneye iki kugira umutima wibuye
mu bintu byose batoza Vestina ngenge nanavuga nongera ku byo twaganiriye tunakomeza tuganira yige agira umutima uvuga ngo hari ikintu arije muri situation tuvuge n'urugero gufata risk ukavuga ati ngiye iyi business donc ngiye kugenda nahomba ntacyo bizamu ni nanuka ni okay ni ukuvuga ngo ajyana umutima yemera kwakira byose bya bibi cyangwa se byiza akanarekura ibintu byose akagira umutima nyine umeze gutya ngo ntacyo bimbwiye reka raho musetse mu myaka Vestina afite ntabwo ibyo bintu bishoboka natabyiga nyine ubwo mu myaka afite hari ibyo yaziga yamaze kuzamura akaguru yasita ibyo bintu bishoborwa n'umuntu umeze ate ngewe winararishatse ngewe winararibonye bita inararishatse ubundi ndagukunda ngewe winararishatse se ufite uburambe mu rugo iyo ufite inararishatse waba warashatse umugabo urenze umwe biranashoboka wabwirwa se n'iki wenda nashatse urenze umwe nta gitangaza cyaba kirimo ariko hake ibintu byanze ufata ibindi ese kuki ariko se reka nkwereke buriya muri Islam ushaka kabiri se n'iki buriya Qur'an tubwira ko umugabo w'ijana ashobora kuba ari we wawe cyangwa umugore w'ijana ashobora kuba ari we wawe none se niba Idrissa nawe ari mu mujyo w'icyo Qur'an yigisha yakagombye gushaka ko bari mu kigero kimwe bazajyana mu mujyo umwe hari umusaza w'umuyisilamu nemera w'umushehe w'inyamirambo yaravuze ngo ntabwo ashobora kurambagiza umwana urengeje imyaka 18 kirazira iyo yigishira nuko amubyimbye umutima oya aravuga ngo afite abagore bangahe ari babiri ariko pasi uzi gushakana n'umuntu afite umusheri we mushyashya ngo ufite imyaka 18 19 uzi gushakana n'umuntu kurusha ubwenge 90%. Ibyo bintu urabyumva urarerwa nk'umwana ayiwe gushakana n'umuntu kurusha ubwenge 90%. Icyo kintu uri kugishyira mu mutwe kumva icyo ari cyo uriya muntu aragufata akagupfunyika akakujugunya nk'ahantu muri pubera akagupfunyika. Ariko abanyarwanda ko nzi ko mu banyabwenge isi ifite abanyarwanda twaza imbere. Ntago Vestina iryo nararibonye rifite. Vestina n'umwana wakuriye mu cyaro. Vestina n'umwana wakuriye mu itorero nta macabiranya. Vestina n'umwana wakuranye umuco. Ariko se umwana ko araye muri dorotwari ugira ngo izi dorotwari byigirwamo biba byoroshye. Ntago ibyo bintu ndi bubigarukeho. Ko hari abajya ari bazima basigaye ari abatinganye. Dufite example byose nabyigira mu dorotwari se. Imico yo ku mashuri yo ni ikindi kintu. Interna zo zangiza abana pasi. Interna zangiza abana ku rundi rwego noneho iziri hano mu Rwanda zo mujye mwereza abana ku mashuri mwabasengeye bitabaye ibyo umwana agenda atanywa inzoga akazagaruka nk'urumogi. Nk'urumogi na kokayine byose abizi byose yaramaze kubibona. Urumva ibyo ni ikintu mugomba kuzitegura. Abana baragenda akazagaruka yaramaze kuba umutinganyi mu rundi rwego. Pasi dusengera abana bacu nicyo kintu cya mbere. Dusengera abagabo bacu dusengera mwabagore nka mufite abagabo mubana nabo mu mazu. Musengera umugabo wawe nagenda ntukamukurikiza amagambo mabi. Uhita upfukama imbere y'uburiri bwawe ubwira Imana uti wa mana we nkuragije umugabo wanjye hagiye ujyane nawe ugarukane nawe. Umurindi kibi cy'uyu munsi umuha ibyiza by'uyu munsi. Umwana we najya ku ishuri umuherekeje yinjiye mu modoka umusengere n'utawupfukama imbere y'igitanda cyawe ubwira Imana uti Imana nkweretse umwana wanjye buri joro kugiye kuryama umwana umwereka Imana. Naho ubundi babyeyi n'ukuri dufite ibibazo ababyeyi dufite ibibazo abagore bafite ingo dufite ibibazo abagabo bafite ingo. Mana imitima yacu irababaye, Mana uhoraho imitima yacu irarushye, Mana imitima yacu irananiwe nyiri impuhwe we. Ariko Mana abantu bararushye pasi abantu bararushye gusa ngenda ndagaruka kuri doroka kuri Vestina nyabo uko nabonye umuhungu wiyanditseho Vestina. Yego cyo kintu harya twakivuze nyina narumiwe bava ngo uriya se ndi kwibaza uriya mwana w'umuhungu azatinyuka abwira undi muntu ngo ndamukunda ndashaka kukugira umugore. Afite icyapa cya Vestina mu gahanga afite na tatuwaje ku kaboko. Umwana azabyara azamubwira ngo uriya nindi. Hoya birabyo ni uburwayi bwo mu mutwe. Donc birabwo n'uburwayi bwo mu mutwe bisanzwe ntago yenda twabitindaho cyangwa ngo tubivugeho byinshi mu buryo bwo kugira ngo yenda abantu babashe kubyumva cyangwa se kugira icyo bamenya. Gusa bagomba kumenya iki ngiki nuko hasigaye ifirimbi ya nyuma maze tugataha.
tuzajya mu ijoro tukajya kwa data mu ijoro. None se hari ikintu ubona gisigaye? mu ijoro se ni kwa soko uburyo buzinjiramo uko mubyumva. Muzajya mukomeza mwigaragure mu byango muzajya mu ijoro. Ijuru riratwaranirwa nacyo tugomba kuvuga cyane. So reka dusoza ese ibi bintu biramutse bigenze neza nacyo twifuza tuzashima Imana. Ibi bintu biramuka bitagenze neza amaraso ya Vestina azabazwe nde? Irene mama we na papa we bamubyaye ba nyirasenge na barumuna be n'abakuru be. Iki kibazo cya Vestina kiza kuko abantu benshi bari bati probability yo kugira ngo bigende neza ni ntoya cyane cyane. Rero ntago Vestina yisatse uvuga ngo bizagenda gutya kuko ura mugabo nta n'ukuri kw'ibivugwa tuzi sibyo, ariko ikiriho kugira ngo bigende neza birasaba imbaraga z'umutima kuri Vestina gusa sibyo, imbaraga z'umutima, imbaraga z'amasengesho, siko bimeze. Yego. No n'imbaraga inama nyinshi kuri Vestina, uzamushingira mama na papa, abavandimwe, kumuba hafi, kumenya ikibazo ku kindi ahura nacyo buri munsi, bakamuha ubujyanama buhagije. Yego. Hari cyo ubona yenda uyu munsi wa none ku bantu bari kuvuga ati se yenda ntabwo tuzi ibyo baganiye, ashobora kuba aramubwira ati yenda nigeze umuryango nagize abandi bagore, tugiye ku bantu bizi mfite abana yenda babana aha babayeho gutya mbagenera ibi mbitaho gutya, yenda twaratandukanye na mama wabo kubera izi mpamvu izi n'izi, bashobora kuba barabiganiriye, ibyo nta kibazo. Ese haba hari ingaruka cyangwa se ikintu cyaba kitari cyiza cyane ku mwana w'umukobwa nk'uriya gushaka umugabo yenda yarigeze urugo anafite n'abana yenda atangaho iyo ndezo dore ko amafaranga aba yafite, ibintu nk'ibyo? Ingaruka zabaho bitewe na ba nyir'ubwite ari babiri. Ku ruhande rw'umugabo aba yatarabimubwiye ibyo byose ko bihari, cyaba ari ikibazo urumva byakomeretsa Vestina n'iza mbaraga z'umutima asabwa kubyakira. Aba yarabimubwiye byaba ari uruhande rwiza, ariko nanone yitegura ingaruka zaba ari abana nimba ari bakuru. Nta mahoro bazamuha agiye mu rugo rwa nyina. Wabyumvise? Ndabyumva. Agiye mu rugo rwa nyina yaba yarapfuye baba baratandukanye, nta mahoro bazamuha, keretse umugabo namubwira ati nkuhaye ibyawe dore ngibiri akabibagabanya, akavuga ati ibyawe ngibiriya ni iby'abana banjye ngibi. Aba yarabimubwiye ko bahari. Aba yatarabimubwiye nicyo gisaba za mbaraga z'umutima kuri Vestina kuzakira ibyo azasanga byose. Ariho hazakenerwa bwa bujyanama bwa marene, bw'ababyeyi, bw'abavandimwe n'inshuti. Yego. Vestina yaba yihutiye gushaka? Nge ntago mbifata nko kwihuta kubera ko umwana yagejeje imyaka 21 kugira ngo ajye muri bya bindi twahoze tuvuga ejo bimeze kwa kundi, afazari yashaka akagira inshingano. Buri impamvu bari abakobwa bakora biriya nuko nta nshingano nyinshi bafite, ariko uyu mugore ari mu rugo abafite inshingano nyinshi zimureba, akenshi ntago abona umwanya wo kujya mu manjwe nkariye. Rero nge ntago mbifata nko kwihuta kuko twebwe nko mu Bisilamu umwana iyo yamaze kujya mu mihango yemerewe gushaka umugabo ku myaka 10 n'ingahe? Uko niko kuri. Muri Islam umwana wese wamaze kujya mu mihango yemerewe kuba umugore uko aba yakuze, aba yabyara. Yego. Ibwo Imana yamaze kubona ko afite ubushobozi bwo kuba yatwita kuba yatwita akakira kuba yakwakira umugabo, akakira inda, agatwita, akanabyara. Islam irabyemera. Ingero sindi bifate nko kwihuta ubwo nabanyuranyijwe ni ahubwo urabona yaba yaratinze baragumiye ahubwo ugiye kubara kuri principe ngiranyije nuko n'imyemerere yanjye yaba yaratinze gusa nanone ukurikije aho vision irimo kutuganisha kurya ni kare. Oya ukurikije aho vision irimo kutuganisha ubundi ni byiza gushaka kare ukabyara ukazabona imbaraga zo gukorera abana bawe. None se ushatse mu myaka 40 urimo uracura uzabyara sabana bangaye? Ngiye gushaka ko simbibona nko hari umwana. Oya. Hari abantu badukurikiye bumva duhuje ibitekerezo cyangwa se bumva ari cyo bakongeraho batwandikire cyangwa se baduhamagare nabo tuzabakanye tuganire. Uyu ni Hajati rwose wanjye, tuba tuganira byinshi nk'uku kubaza abantu bose babibaza, abavuga ati ni ugutega iminsi Vestina, abavuga ati ni ishyari, avuga ati se ni biki, ibintu nk'ibyo ugasanga ni kibazo. Ariko nanjye nasubira inyuma nkavuga ati se mugane wa mukobwa w'igitarama ati ndasiga ibisanga ibi iri faranga narisiga sanga iri
babyeyi iyo nzu mwari vuga ati muranga iyo nzu mujye muyihe basirega ntago kurongora kwa Vestine ari ikibazo gusa hazabe harimo kuri kwinshi hazabe harimo kubwizanya ukuri ku mpande zombi kandi hazabe harimo urukundo nicyo natangiyemo nta garuriro bigifite nta garuriro bigifite ariko niba birimo ukuri birimo urukundo birimo imyanzuro ku mugabo wemeye gushaka uriya mwana kandi wenda afite ibindi bintu yaciyemo akaba avuga ati nge ndashikamye ngiye kubaka ni ukuri Vestine azagira urugo rwiza mu Rwanda ni hit after hit nta rindi shyari nta n'ishyari tumufitiye ahubwo nge icyo mwifuriza ni ukugira umutima ukomeye y'ibyo azasanga nta kindi ko muri biriya bihugu bifite umuco wa kisilamu bigenderaho cyane za West Africa muri Afurika y'Iburengerazuba wasanga umuco wo gushaka abagore benshi cyane reka nangirize kuri kino kintu hari umukobwa umwe wabyize nk'ibintu bya Vestine yahuye n'umugabo nawe nk'uko ufite amafaranga menshi bakora n'ubukwe bw'igitangaza amwemera ko azamujyana iwabo nyine ngo rero muri za Mauritania ni hehe muri ibyo bihugu ariko bamwe mu bintu by'umuco w'abayisilamu benshi cyane bakora ubukwe bwiza cyane bunahenze banakobwa ibihumbi bigera kuri 10 by'amadolari ubukwe bwarabaye ubukwe bw'igitangaza nyine byari bwo amafaranga umugabo ati rero ngomba kukujyana nkajya gutuza mu gihugu cyacu uzabaho neza nta kibazo hari ukuntu biriya bigo nk'iyi nzu abayisilamu bajya babigenza benshi ugasanga iyi ni inzu nini ifite pariti yo hirya irimo ibyumba 5 yenda na saro ugasanga hari indi ibyumba 5 na saro no hepfo gutyo aza kumujyana mu rugo rurimo abagore 3 uwo mugabo n'abandi bana urumva no muri icyo gihugu ntibanamuzi n'iki nta n'amezi angahe yashize agitwita yahise bamuruga arapfa baramuruga arapfa ni ikintu rero kibabaje cyane twebwe nyine ubusilamu burabyemera ko bashaka abagore barenze umwe babiri gifite ubushobozi ariko buriya ni byiza kubikora wabwiye ugiye kurongora ko ufite abandi hari muri gihe bimubwira abakobwa bo bisize insenda akabwira ati ngewe icyo mpfa nuko ari inote ibintu nk'ibyo gusa ngiye kintu nakwisabira Vestine ntazemere kujya gutura muri Burkina Faso ushabaza gutuza i Kigali na ruhu uzaruhira iwanyu ntabwo umugabo w'umunyamahanga watura kure gutyo ngo abyemere ibyo byo nibyo wishuka ntibinashoboka oya impamvu neba ko turara mu Rwanda kuki sabaje kwasezeranira no kwatura ni ibintu bibiri bitandukanye nese ubu nta bantu bazerana mu Rwanda bakajya kuba Canada oya atamujyanye muri za Burkina Faso azamujyane za Amerika mujyane za Canada afite ubushobozi bwo kumujyanayo mujyane za France Burkina Faso Vestine nkubwire bagira n'ikintu bita idawo bakozaho hoya hari aho kintu kiswe gutya juju ni juju ye Vestine nari nabyibagiye kubivuga Burkina Faso bagira ikintu bita umuti onye buvuge ko ari amarozi bagira amarozi bagutega hano mu muhanda ukatambuka gutyo ugahita kubitasa ugapfa bagutega imbere y'umuryango hano pasi babwire wabaye urabizi bagutega imbere y'umuryango ese ntabwo tujya tubona n'amafilime yabo bagutega imbere y'umuryango cyangwa umuntu aguhuhera gutya bikabirangiye cyangwa ukaba umusozi katikajije rwose nsukune nabyibagiwe kandi pe ibyo bintu bibaye muri Burkina Faso siho honyine bari bya West Africa za Senegal za Cote d'Ivoire za Nigeria za Ghana hose ibintu bya juju niho bituruka nyine ngo bajya ngo n'abarozi ba mbere baturuka za Nigeria n'ahandi hantu nkaho n'abapfumu rwose pe niko bimeze hari ahantu haba ibintu byinshi bibi rwose by'imyuka mibi Vestine uzitonde nubona je cyo namwisabira naramuka afashe indege akavuga ngo agiye gutura Burkina Faso aho ndakarabye yenda nzakuririra ariko sha tureke kumwaturiraho ibyo bintu oye tubimwaturese ko turi kuvuga ibintu biriho rero nana gusa agenda bizi gusa icyo namwifuriza icyo navuze n'ubu ngarukaho mugabo wa Vestine uzabe warajugunye ibintu byose inyuma utazaduterera umwana agahinda Vestine nawe uzagenda uri umugore w'umunyarwandakazi ufite indangagaciro za kinyarwandakazi wubaha umugabo ukunda umuryango w'umugabo nugira amere ugasanga umugabo nta bandi bagore afite ibindi byose uzabitera umugongo kuko abagabo mu misi y'imperuka ni ibibazo icyo ugomba kumenya nuko kubaka ntabwo ari imikino ntabwo ugiye mu kibuga cy'umupira ntabwo ugiye gukina basket ahanagiye ntabwo ari mu ijuru ntabwo ugiye mu ijuru ugiye ku ishuri urugo umenye ngo ni ikintu kigari kandi kinini kandi kirimo ibyumba byinshi n'amakorosi menshi n'ibinogo byinshi na dodane n'imiferege iyo miferege rero n'amadodane n'intuza byose uzitegure kubisimbuka witegure kubikuha cyane umucyo kandi
usaba Imana kuzaguha umutima ukomeye wo kubaka no kuzaguha ibyiza mu rugo, ikurinda ibibi byo mu rugo. Reka tugushimire cyane Safi. Abantu bashaka kuvugana n'uyu mubyeyi twaganiraga, afite telefone yiwe, ngira ngo ushobora kumuhamagara mwaganira n'ibindi birenze ibi kugira ngo mukomeze kubakana no gufashanya, kuko turi mu isi kandi turakeneranye, twese turi ingingo za bagenzi bacu, nk'uko mu Bakorinto ba mbere igice cya 12 ku murongo 27 havuga. Ngo nanjye mbwira isura ngiye ku se ko ntare bikubwire ngo umenye Pasi gusa umukubaka urugo. Nje icyo wenda nabwira abantu ku kijyanye na Korani kukivuga, iyo ufite umugore cyangwa umugabo utinya Imana, ukaba ufite umugore usenga 5 ku munsi nk'uko tubitegekwa n'Imana muri Korani, ukaba ufite umugore ubasha kukubaha cyangwa se umugabo ukubaha, urugo rurakomera. Ikindi, urugo ntabwo ari abagabo nibo mbwira, urugo ntabwo ari gereza. Tureke gufata abagore nk'aho twabashyize muri mabuso, ahubwo duha uburenganzira bw'abagore bacu, ubwo burenganzira tububahe. Ikindi, ndakigarukaho nkibwira abagore bubatse ngo ntago gusenya ari ikintu. Abagore mwe iyo batandukanye n'umugabo witwa amazina menshi kandi gishubazi ko buri wese akwita iryo ashaka. Umugore wese ubonye uvuganya n'umugabo we yumva ko nta kindi mwakoze uretse kuba mugiye gusambana, nta kindi mwavugana. Umugabo wese ukubonye yifuza kuryamana nawe. Mwabagore mwe mwihangane, mufunge umwuka, mwubake, kuko hanze ahangaha imihanda yaranyereye ko bavuga. Mufunge umwuka, nimba umugabo atagukubita, umugabo akaba atakwicisha inzara, umugabo akaba atagutoteza, nagenda agasambana azagende, ntabwo uzabikuraho kandi azabigarura ibyo bintu byawe yajyanye. Kandi ikindi, rega mubaharire Imana kuko izabibabaza, ubundi mwicecekere, mwubake ingo. Gusenya ntago ari ikintu babye, gusenya biragatsindwa. Iyo utagira umugabo witwe byinshi, iyo utagira umugabo uvugwa byinshi, iyo utagira umugabo ubonwa nabi, iyo utagira umugabo ntacyo uvuga ngo cyumvikane. Ariko kandi hamwe no gusenga, ndahumuriza n'ababyeyi badafite abagabo bibana barera abana bonyine, bo kubarera ni ubutwari, no kugira umutima ukomeye kandi no kwihangana. Gusa nshishikariza n'abana barerwa n'ababyeyi babo gusa baba mama, ko bamenya ko ababyeyi babo babavunikiye, barangiza bakaborohereza mu bintu byose. Ntushake gushaka ibyo umubyeyi atari bubone, nibyo bya bindi bibajyana muri ya mico mibi, ahubwo ugendere ku cyo umubyeyi akubwiye. Nutana umubyeyi nakubwira umwumve, uriya nta na rimwe umubyeyi abwira umwana ijambo rimujyana habi bibaho, ahubwo buri gihe duhora tubashakira ibyiza. Pasi, kurera abana wenyine ni imvune. Abana wenyine ni imvune, urabizi, kubera ko it's been long story, ni ibintu maze igihe kinini cyane bayemo urwana nabyo ariko icyo Imana ndagushima kuba umpa imbaraga zo kubarera. Abashima na buri muntu wese untera inkunga kugira ngo ndere abana banjye, Imana ijye imumpera umugisha. Abashima ni Imana ibasha kumbashisha kubarera. Warakoze Imana kungira uwo ndi wenda bigushima. Mbwira ababyeyi barera abana bonyine ngo mwababyeyi mwe murabe igiciro gikomeye, muri bihangange, murakomeye kandi murabo kubahwa. Imana izambabarire ijye imenya abo babyeyi babayeho ubwo buzima, kuko baba babayeho ubuzima bubabaje pe, ku buryo udashobora kubyumva Pasi. I feel your pain. Yeah. Nimero za telefone 07 19 60 33. Gusa nsaba umuntu wese uzampamagara mbwira ibintu bitagendanye na gahunda turiho, azambabarire, azaba ari umuntu mbwira ibintu bifite umumaro binyubaka. Ntago nkeneye abantu bampamagara bambwira ibintu bidasobanutse cyangwa ibintu binsenya, kuko ibyansenya ni byinshi, umuntu aba afite ibikomere byinshi mu buzima. Ntago nifuza rero ibindi bikomeza kunsenya. Reka tubwire abantu baradukurikiye, Imana ibahumugisha cyane kandi musabire nanjye umugisha ku Mana, kandi mufashe dusabire umugisha Mama Safi. Mama Safi, Mama Queen. Nitwa Safi, ntabwo nitwa Mama Safi. Ndagukubita amatama nyakureho. Ni numwoshya kubita. Mama Queen. Reka ngushimire cyane, nawe twari turi kumwe, tunabwire
abantu bose rero ngo turabakunda cyane, nakagaruka mukomeze mugire ibihe byiza, Imana ibarinde. Bye. Ciao. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.